Je nanone ikaze cyane kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ikintu nigeze kuvugaho ariko ndagira ngo nongere nkivugaho, kuko iki kintu yirebye usanga kiri mu bantu benshi. Hari abantu baryama mu nzu bakajya bumvamo amajwi nta muntu urimo, cyangwa se ukajya kubona ukabona ni nk'ikintu gihise gitambutse gutyo. Hano iyo atari inzu ubamo irimo imyuka mibi, aba ari wowe biriho. Nanaboneraho aka kanya ko kubasobanurira iki kintu. Hari ukuntu wibonaho ibintu bitagenda ukajya wibwira ko ufite ikibazo. Nta kibazo ufite, ahubwo ikibazo kiri ahantu uri. Ejo abafite iki kibazo cyo kubona ko mbona ibintu bitagenda kandi nzi neza ko njye nta kibazo mfite, muzarebe mu biganiro nateguye ejo uburyo nabasobanuriye bakoresha igi. Hari ukuntu imyuka mibi ibiri iruhande rwawe, hafi aho ngaho mu nzu ubamo cyangwa se aho ukorera, ariko we nta kibazo ufite. Birumvikana biba bije kukurwanya, cyane cyane nk'abantu basenga nibo bikunze kubaho, abafite izo mbaraga ariko bakagira n'izindi imbaraga z'umwijima zishaka kumurwanya kugira ngo zice intege z'imbaraga zo gusenga. Bino bintu bikunze kubaho. Hari n'abandi biba birimo ndani, uyu muntu ufite indiri y'ibintu bimurimo biva ku mbaraga z'umwijima kugira ngo yivuze, ni ibintu bisaba gushirika ubute. Ntabwo uzaza ngo ukore ibintu byo mu kiganiro kimwe bihite bikunda. Hari ibyo kwa sogokuru wawe bagushyiramo, hari ibyo harimo abantu bashyizwemo ibintu mw'abantu mwe. Imana ibizi yonyine, ari nabyo bigaruka gutya. Ukumva ibintu bigutsikamira mu gatuza bikubabaza, ukajya wumva ibintu byirukanka mu mutwe bivuga nk'ibivumvuri. Hari abantu bafite iki kibazo kandi naje kubona ari abantu benshi bagihuriyeho, cyangwa se akajya ajya mu kazi, akazi kose abonye akakivanaho. Iyo atari ubunebwe afite bw'indengakamere, nabwo buva ku myuka mibi kuko yica intege, aba ari mbega arakanga, we arakanga nta n'umuntu ukamwangishije. Aba bantu rero iyo bibera mu iyo biri mu iyo nzu ubamo, ukuntu ushobora kubigenza ni ukugukurikira. Ufata karafu, hari abantu nabonye batarayimenya, karafu ni cloves mu Cyongereza, karafu ntabwo ari Ikinyarwanda ko nyine nuko dupfa kubifata. Hanyuma ni Clos de Girofle mu Gifaransa, ni turiya turungo tujya mu cyayi twenda kumera nk'udusumari dutoya, niko umuntu yapfa kuvuga. Ariko kandi biraboneka ahantu aho ariho hose bacuruza ibirungo by'icyayi, ndetse no mu marimantasiyo hafi ya yose ziba zirimo. Ziba ziri mu ducupa cyangwa se mu dutuntu tw'utu utuamvirope dufite akantu k'agasashi imbere kabonerana. Karafu ziraboneka cyane, urazifata wenda nk'ibiyiko bitatu, ugashyira amazi ku ziko nka litiro cyangwa litiro ebyiri, warangiza ugafata akayiko gato cyangwa se ikiyiko waba ufite cyose gikoze muri siliva. Siliva ni ifeza, pana biriya bindi bikoze muri aluminium, iyo ugishyize mu mazi kikabirana nayo ubona gisa naho cyabaye umukara, ariko iki cya silver ntabwo kijya gihinduka, kiguma uko kiri nyine. Ni nk'aya masafuriya n'ubundi ya aluminium, iyo yacaniriyemo amazi, iyo hahandi amazi yabiriye yabize cyane iba umukara, ariko izi za silver ntabwo zijya zihinduka. Niyo wayimazeho amasaha angahe, wenda ushobora kugira nk'ikindi kibazo ariko ntabwo ihinduka. Ubwo himba nkibatandukaniriza kugira ngo muze kumenya ibyo mukoresha. Ariko nyine n'utayibona yakoresha, utabona iki kiyiko yakoresha igisanzwe afite aho mu rugo. Nese umuntu yajya kugura ikiyiko koko ngo nuko akeneye cya silver, ariko bibaye byiza cyaba ari iki, kuko no gukomera kwabyo biratandukanye. Hanyuma ukagishyira muri ya mazi washyizemo karafu wayabijije, ayo mazi ukayaterura ku ziko ukayatereka hasi agahora, ukareba akantu k'agatambaro cyangwa akantu k'akayesuwime usanzwe uhanaguza wenda nko ku nkuta cyangwa ku madirishya y'inzu cyangwa ku nzugi, ugagahanaguza
aya mazi akaba ariyo uhanaguzaho hose ukanayakoropesha mbega ukayakoresha isuku kimwe n'abantu barazi imyenda hanze iyo ucishije umwenda waraje hanze muri aya mazi ukeka ko aho hantu kuraza imyenda hanze ntago ari byiza wenda bitewe n'aho umuntu atuye ariko hari n'igihe abarozi bayikoresha bakaba batawukuye aho ngaho ariko bakawukoresha nk'uko abacuraguzi bashobora gucuragura ukaba uzi ko ako gace utuyemo bahari kandi ahantu hose haba hafunze ukaba uzi neza yuko bacuragura baba bafite ahantu banyuze n'iyo myenda rero bashobora kuyikoresha uwo mwenda iyo uyifuze mwaya mazi ibyabo bita agaciro mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharinge no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde iyo ukoresheje aya mazi bino bitero ntago byongera kuza pe kayiko aka gatoya gashobora kurinda urugo rwawe ibintu nk'ibi ngibi abo barozi bakajya baza abanyanyagiza bita agaciro cyangwa se bagira ibyo bakora bitagera ku musaruro bari biteze.